tiraba izira shenge muhinza bisobo izira shenge cyemezo cyugukunda izira shenge mbariza iwacu izira shenge rembo ritahatiraba ngwino bambe ngwino shenge umuryango wagutanze ngwino bambe ngwino shenge umuryango wagutanze amatage ni mabi mama atandukanye inshuti bambe nta mbabazi agira baba yo ayo yo ayo ayo mutemba shyushya akomeza atambuka njya aho ndaha ndabona intambwe ze zitambuka zegera hino abamugaragire bamube hafi maze abari mu nzira bakenda akomeze bambe abanyamakuru nabo baze kumva hafi amakuru yose baze kuyafatira ahahera kugeza ahasoreza nuko mbe matage ya matindi waretse basa akagenda ejo agasezera ba nyirasenge agasezera ba nyina wawe agashira urukumbuzi nyina umubyara oya oya aragenda mbe matage ya mati Marcelina afite barumuna afite akajambo ashaka kubabwira waretse basa akagenda ejo oya oya aragenda nawe urabyumva Marceline dore amatage ya matindi nayinginze disi yanze yakobye ngaho ngwino usanga ugukunda ndabizi ushobora kuba ufite impungenge wibaza ukuntu uzambara ibitenge ugategwa nabyo umusubirizo ariko humura niko bigenda kakajipo keza wakundaga uragasigire murumuna wawe bombese uzambara ibigutega niko bigenda tambuka usanga ugukunda igende rero uhire mushiki wanjye ngira bwangu se nyamibwa nziza icyo tambuka se mariza y'impeta dore umuryango wagutanze aka kanya nta mahakaniro namba inkwano zamaze gushyika mu muryango na suku byara yashyizeho vi tambuka bambe Marceline izire se mushiki wanjye ngwino usange uwagukunze na nyogosenge yazi inyoye niko bigenda mwana.